Ni kuri iki cyumweru mu murenge wa Jabana mu kagari ka Bweramvura isaha 9 nibwo hamenyekanye amakuru y'umugabo witwa Ringuye neza Jean Bosco kwa rufite umugore ndetse n'umwana umwe yamaze kwiyahura agahita asiga ubuzima. Aba baturage batangarije BTN TV ko icyamuteye kwiyahura ari uko mama we yanze ko bajyana guhemba mushiki wiwe bikamutera kwiyahuza inzoga nyinshi bigahita bimuviramo kwiyahura agahita hasiga ubuzima. Nyina uriya muhungu yitabye Imana bari bafashe urugendo bajya mu bukwe. Bagiye mu bukwe kubera nyine ko sinzi ikibazo bari bafitanye nyine. Ubwo umuhungu araza uri yari yanambaye. Bari yari yanambaye avuga ko bari bujyane. Hanyuma nyine arabyanga ngo ntago bajyana ngo bazajyana ubutaha. Hanyuma umuhungu aravuga ati ya nimba utajyanye n'umugore wanjye cyangwa no nanjye ndafunga umurambo mu nzu yanjye. Nuko byagenze mbega n'agahinda nyine namuteye kuko yamubujije ngo aze kujyana. Nimba ntajyanye n'umugore wanjye ntimujyane nanjye nuko urumva atari agasuzuguro. Nuko byagenze nyine mpamvu nyine ubu twe twatiri mu ishyirahamwe hano haruguru hari saa 9 n'igice. Ubwo nyine twagiye kubona tubona umudamu waraje aravuga ati mu ntabare tutese ubaye iki ati umugabo wanjye ari mu mugozi. Twamanutse twiruka ni nanjye hari wabashije kuhagera mbere. Hageze nsanga tweguye akarido gutya kubera ko hari ahantu hatari ikirahuri. Dusanga n'ubundi umuntu ari mu mugozi kubera ko hari ikingiranye mu nzu. Nta kintu twari gukora ngiye ikintu nakoze nuko niruka nsijya gushaka umuntu uza kwicuruza. Ngeze nsanga harafunze nsanga Ringuye ari mu mugozi nica serire kugira ngo mbashe kukingura ndebe uburyo kimanitse mu mugozi. Cyateye kwiyahura ni uko nyina yabwiye nyina ngo nibajyane mu bukwe nyina kanga. Maje kubyanga nuko umuhungu aramanuka aza mu rugo iwe arifungirana. Yifungiranye afata umugozi yishyira mu ikumbo arimanika yari yanyoye. Umwana ari muri akawe ako muri make uyu mwana w'umuhungu wanjye agira ikintu cyo gukunda gushaka kwiyahura kuko ngiye hari amakuru menshi nari mfite ku mutima najya aganira nawe cyane nko gusenga tugasengana rimwe na rimwe ariko Imana nyine ikahaba yiyahuye. Ku bw'ibyo rero murumuna wanjye yaje kuza mu rugo ambwira ati Ringuye yanyweye ariko ndi kubona ari kuvuga ngo agiye kujya kwiyahura. Ndavuga nti ubwo n'ibisanga n'ibyandi bya Ringuye byo kunywa ntabwo yakwiyahura n'ibyandi bya Ringuye byo kwinywa na kagwa ntabwo yakwiyahura. Umwanya rero twumva induru iravuze murumuna wanjye ati se iyo nduru kivuze Ringuye ko ari iyawe nk'uko yabivugaga. Ndavuga nti hoya ntabwo yiyahuye Ringuye yakwiyahura umuntu w'umugabo w'umwana ugana kuriya. Umwanya tubona abantu baramanutse biruka tuje rero dusanga ageze mu mugozi yiyahuye. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Shema Jonas nawe yashimangiye iby'uru rupfu rw'uyu mugabo ndetse avuga ko abaturage batari bagakwiye kunywa inzoga z'umurengera. Amakuru twayamenye mu masaha ya nimugoroba atubwira ko witwa Jean Bosco yuko yiyahuye. So amakuru rero twabashije kumenya uretse ibivugwa n'abaturage bavuga ko yaba yaragombaga kujyana na nyina guhemba mushiki we akangirwa bikamuviramo ngo akafata icyemezo cyo kwiyahura. Ibyo ni ibivugwa n'abaturage ariko icyo abantu bakurikiranye nuko yarasanzwe agaragaraho ubusinzi bukabije. Abantu banamwise ngo ni umwana ariko ntabwo ari umwana ko afite imyaka 28. Ikindi kandi yari afite urugo, yari afite umugore nubwo batasezeranye bwose ariko yari afite umugore. Rero akagaragara ibintu byo gusinda cyane ariko iteka nubwo ibyaremezo gutyo yafashwaga yarakira umuntu ufashwa n'umuryango we nubwo yari afite urwe rugo. Rero iyo yabaga tuhagize ibyo yumvikanaho n'abo muryango ahora avuga buri gihe ngo aziyahura ariko bikanajyanirana nuko ahora yasinze. Buriya inzoga nazo ni ibiyobyabwenge burya. Iyo rero umuntu wanywa inzoga mu buryo
bwo kuri urwo rwego ashobora no gufata n'ibyemezo bidakwiriye harimo n'ibyo ngibi byo kwiyambura ubuzima. Twumvaga rero biri no mu nama twagiraga abaturage kwirinda ubusinzi no gukoresha ibiyobyabwenge, kuko ibyo byose bituma umuntu afata ibyemezo bidakwiriye harimo n'ibyo kwiyambura ubuzima. Ngendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana ku mugabo wiyahuye. Nabacuruzi bacuruza itomati mu isoko rya Mbugangari mu karere ka Rubavu baratakamba bavuga ko bagabanyirizwa imisoro kuko ubucuruzi bakorera ari ubw'igishoro gito. Singi ibi ni biponda se ni ibitomati biba byaraboze. Singizi suri kuzireba. None nzishura 5,800 bya buri kwezi. Nta nabizi muri ibi biponda. N'uwo imodoka washoye za miliyoni uraza kunguka za miliyoni nawe yishura 5,800. Jewe nifuza ko mwaturenganura bakatugabanyiriza iyo misoro kuko bayidukubiseho tutanabizi nayo twabona. Ndaza ngarangura igiponda abaranguye muri ranga barangurira igiponda akaba ari cyangwa ncuruza ubwo rese nzi rwose uko nabigenza nicyo kibazo twifuza ko mwaturenganura. Aba bacuruzi bakora ubucuruzi buceriritse benshi muri bo bacuruza itomati ku ibasi bavuga ko ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro cyabashyize muri tin number batabizi amadeni akaba amaze kuba menshi ni mu gihe hari n'abavuga ko imisoro basabwa itabakwiriye kuko bafite igishoro kitarengeje amafaranga 10,000 by'u Rwanda. Mukabarinda Josephine, ikibazo cy'imisoro hano muri iri soko kiraturemereye kandi pe twe twishuraga 100 ku munsi mbese ku kwezi tugatanga 3. Icyo gihe ntawagiraga n'ikibazo cy'umusoro n'umunsi n'umwe. Ku mwaka tukishyura 6 gipatante, ku kwezi tukishyura 3,000. Ntawagiraga n'ikirarane, ntawagiraga n'ikibazo. Ariko muri korona mu zibazo twahuye nabyo muri Mbugangari, abakongomani turababura, imipaka irafungwa, amasoko ntitwakoraga rimwe na rimwe. Ariko abo ntibigeze bahagarika iyo tiri namba yabo badushizemo, bakomeje kutubarira. Ubu ngubu ujya kubarisha ukumva ngufite amezi 40 nangahe, ngufite amezi bakubarira amafaranga ukumva kuva wavuka utari wanayakoraho. Ubwo twebwe icyo kibazo dufite ni uko baturenganura cyangwa bakadusubiza kuri bya 3 byacu twishyuraga buri kwezi, turi tayari kuyishyura. Naho ayo mezi mirongo twayakura he? Keretse nibazaza kudufunga, ntaho twayakura. Nanjye ni tomati, twese ni tomati. Bimeze gute? Tubwire nawe, turikumva ngo mufite ikibazo cyiza. Mana, dufite ikibazo pe, nitwa Beki Beatrice. Ikibazo cy'imisoro umva cyadukuye mu mwanya. Badushyizemo batubwira ko tutajya twishyurisha, ubundi twishyuraga 100 ku munsi. Bigeze baravuga ngo 2 bajye bateranya 2,500. Noneho bigeze aho baravuga ngo tujye twishyura ngo badushyira muri tinema ngo tujye twishyura 5,700 bya buri kwezi. Mana ndayo twabona, ndanaho twayakura. Icyo twifuza muturenganure. Njyewe se mfite igiciro cy'amafaranga 10,000. Nacururizaga mu muhanda. Mu rwego rw'umutekano wo kudukura mu muhanda batujyana mu soko batwereka ahantu dukorera. Bamaze kutwereka ahantu dukorera twarakoze kuko isoko ryari kiri hanze, bageze aho batujyana mu nzu. Mu nzu ati ntabwo urashyiriyeho imeza uterekanye tini namba. Tini namba tuba tugiye kuyishyura. Twebwe batubwira ko tuzajya twishyura ipatate yonyine. Iby'imisoro y'ukwezi ntitwari tubizi, baba babidushizemo. Kera kabaye na koronira iba ibyo tutabizi twishyura ipatate gusa. Ubwo igihe kirageze baraza, njye bambariye amezi 81 niyo myaka yose ntarigeze nyicuruza. Ibi babivuze nyuma y'uko umukuru w'igihugu Paul Kagame ubwo yarahizaga perezida wa Sena yagarutse ku misoro ihanitse abaturage bamaze iminsi bagaragaza, asaba ko iyi misoro yagabanywa. Kuri ubu ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro kivuga ko hari amategeko ari kuganirwaho bareba uburyo iyi misoro ihanitse yagabanywa. Ni kenshi abaturage bagiye bagaragaza ko imisoro ihanitse cyane ari nabyo byagaragajwe n'umukuru w'igihugu. Kuri ubu bikazabanza guca mu nteko ishinga amategeko kugira ngo amwe mu mategeko agenga imisoro ahindurwe. Patrick Maisha,
BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Ngo si ubwa mbere cyangwa si ubwa kabiri yemwe ngo si n'ubwa gatatu aba baturage bagaragaza ikibazo cy'ibiza bavuga ko batewe n'amazi bayobeweho ava ku muhanda no mu mudugudu w'icyitegererezo ubwatswe muri aka gace. Ayo mazi yose ngo akaba yikusanyiriza aho batuye akabasenyera amazu ari nako yangiza imirima yabo, dore ko ngo bamaze imyaka igera ku icumi bahanganye n'iki kibazo. Imvura imvano y'ibi biza twahuye nabyo, aya mazi Strabaga yakoze umuhanda wa kaburimbo hano ruguru bakura rigori izanye amazi hano bakura uyu muhanda wa kabatwa sashwara na rega buba ku mudugudu hari ya ruguru wabihinga bakura rigori izanye amazi ikamena hano kwari dutuye dutuje nta kibazo. Aya mazi byatangiye ngo Strabaga iri gukora umuhanda irayamanura irigori zose zimena hano mu uyu mudugudu wacu guturuka sashwara rega no mu mudugudu wabubatse w'icitegererezo wabihinga na umena hangaha. Iyo mazi garatubangamiye kuko ntigagira ahantu gaja gaye bayamenye mu baturage, mbese abo bakoze umuhanda bayamenye mu baturage. Ibi biza bakora muhanda Musanze Rubavu batumenye ha mazi kandi ibimenyetso birahari bigeze nyuma bakora umuhanda ashaswara kareba kabatwa n'umudugudu wabihinga ayo mazi yose bayamena hano ibimenyetso birahari. Bitewe n'uburyo bamaze igihe kirekire bahanganye n'iki kibazo kandi badahwema kukigaragariza inzego z'ubuyobozi, aba baturage baravuga ko bikomeje kubageraho ingaruka zitandukanye zikomeje gushyira ubuzima bwabo mu kaga ndetse zatumye n'iterambere ryabo ridindira. Yaguye muri amazu ngeje imvura yaguye urubona ukuntu hano hameze, nta muturage wariye mu nzu buri wese acumbikiwe na mugenzi we. Kandi iki kibazo cyacu akarere karabizi, buri gihe duhora n'intara irabizi, buri gihe duhora ku karere bakaduhoza murejo amazi turayakora, bakaduhoza murejo amazi bakayakoraho amaso agahira mu kirere. Nuko tubayeho, nuko turi. Iyi mvura iguye aba ari ikibazo kugira ngo yino yaridutse gusa hariya hakurya hari dutse izindi tatu iraya hariya yaridutse hari imbere ho mwaturutse wabonye ahantu hari sima hose hari amazu, mbese cyaduhangayikishije cyane. Tubayeho nabi kuko nta terambere twagira. Nuva iyi mvura iguye ikagwa turi ku muhanda turara ku muhanda, abantu bacu nibo bagiye kwiga imvura ikagwa ni ugucumbika ku muhanda, n'ubu ngubu turacumbitse. Urabona nk'iyi yaguye, iyi yaraguye yari inzu yanje yararidutse, yari yuzuye isakaye irimo na sima irimo na metalike yararidutse, ubu ngubu ndacumbitse ndahagamye. Na hano haragura huko hari amazi gamanuye utwana tubiri badusanga muno umudama ingo da utwana tubiri harokoka kamwe akandi karapfa bitewe n'amazi. Nimvura iguye buri wese ni ukwirwariza akajya mu nzu akareka ubundi utwundi yadukuramo akareka gucumbika kwa mugenzi we. Iterambere waritekereza ute icyo gihe nta terambere wakora? Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko ayo mazi wayobeweho akaba bateza ibiza yashakirwa inzira, bitaba ibyo bakaba bakwimurwa aha hantu hajya ntashyira ubuzima bwabo mu kaga bakajya gutuzwa ahandi. Nibahadukure badushakira ahandi hantu twaba kuko hano nta buturo bukihari. Kugeza ubu rero cyo abaturage bangaha cyo dukeneye ni ko badukora ikintu kirambye bakadukura amazi tukomeza tugatura hano nguko twa dusanzwe. Twasaba leta pe yo hejuru kagira kudukorera aya mazi uko bari bavuze ngo barayobora muri kagagahure n'indi migezi babidukorere wenda, cyangwa niba nabyo nta batabishobora batwishure cyangwa barebaho batujana ariko tuve mu aya mazi. Igihe kirekire imyaka imaze kuba nk'icumi rwose mudufashije mwatuba hafi. Baramutse babonye yuko nta bundi buryo badushakira ahandi hantu ho gutura none tukava mu mazi. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Mukandayisenga Antoinette yavuze ko iki kibazo bakizi kandi ko barimo gufatanya n'izindi nzego kugira ngo barebe ko ayo mazi yashakirwa inzira cyangwa se ngo bitashoboka aba baturage bakaba bakwimurwa. Amaherezo ni uko amazi azayoborwa akamanuka, ikindi navuga mu bishoboka ni uko habamo kwimuka, ariko mu by'ukuri ikiriho cyiza kirambye ni uko amazi yashakirwa inzira akagenda, bitakunda nyine hakabaho kwimura abantu nta kindi. Ariko icyihutirwa kimwe ni imikoranire y'akarere n'abaturage n'izindi nzego uburyo twareba uburyo twakwimura abantu cyangwa se twabavana tukabatuza. Kubera uburyo batahwemye gutabaza inzego z'ubuyobozi umunsi ku wundi ngo zibatabare imyaka igashira indi igataha, bamwe muri aba baturage ngo baribaza niba bazatabarwa baramaze kuhasiga ubuzima bikabayobera. Uwahagize inzu igwa ku muturage ndamutegetsi wasigara muri iki gihugu baje kureka ikibazo cy'ayo mazi. Nyemwe menya abazadutabara tutakiriho, menya abazadutabara twarapfuye.
Gaston Nirembere, BTN TV.